muraho neza twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu ubuzima bwuzuye twifuriza kugira Kristo wuzuye muri mwebwe atari igice ahubwo yuzuye ubuzima bwanyu mu mwumvira mu mwubaha mukora ibyo gukiranuka kandi mukora ibyo abasaba gukora buri gihe ibyo adusaba gukora biba ari inyungu kuri twebwe ndagushimira rero gufata umwanya kugira ngo wite kandi ukurikire ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana niryo riduha imbaraga zo gutsinda ibindi bintu byose duhura nabyo muri iyi si nanone ngiye gusabira umugisha ufata umwanya ukarisangiza abandi ukaripartaje abandi araho igikorwa cyawe uburyo ushyigikira iby'ubwami bw'Imana byatuma tugira bamwe tuzabana nabo mu bwami bw'Imana ibyo bikorwa byose ukora kugira ngo ukangurire benshi kubukiranutsi ntabwo ari impfabusa ushobora kudashimwa n'abantu ushobora kutagororerwa n'abantu ariko Imana mu ijuru ibyitaho kandi ikatugororera rero nongera kukwinginga kugira ngo ukomere kugakiza wahawe ikindi nakubwira niba utarakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe nagira ngo wongere utekereze kuri icyo cyemezo nyamukuru cy'ingenzi muri ubu buzima ko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima kandi tuzabana n'Imana ko twizeye Kristo akatubabara ibyaha byacu tukabarwaho gukiranuka uko niko tuzabana n'Imana mu ijuru hari ijambo ry'Imana riri mu byahishuwe igice cya 21 umurongo wa 8 haravuga ngo ariko abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira n'abicanyi n'abasambanyi n'abarozi n'abasenga ibishushanyo n'abanyaminyoma bose umugabane wabo uzaba mu nyanja yaka umuriro n'amazuku ariyo rupfu rwa kabiri ni ukuvuga ngo ibihembo by'ibyaha bizaba kunagwa mu nyanja yaka umuriro nubwo Imana ari inyembabazi nubwo Imana ari inyabuntu ariko umuntu nadahitamo kwizera Kristo akira ahangaha umuntu nadahitamo kwakira ubwo buntu tubonera muri Kristo akabarirwa ibyaha bye azatandukanywa n'Imana burundu ndakwinginga rero ngo ibyo ntukabyibagirwe bijya bigutera kurinda agakiza kawe kuruta ibindi bintu byose utunze bifite umumaro muri iyi si ikindi bigutera imbaraga zo kuvuga ubutumwa bwiza kugira ngo n'abandi bantu bacike uru rupfu rw'iteka bandikishe amazina yabo mu gitabo cy'ubugingo nanone muri iki gitabo tubona hejuru havuga ngo umuntu batabonye izina rye ritasanzwe mu gitabo cy'ubugingo ubwo ntabwo azahamagarwa kubana n'Imana rero ntabwo ari imigani ntabwo ari inkuru duhimba ahubwo niko kuri nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima budutegereje zabayo birimo biragenwa n'icyo urimo ukora muri aka kanya n'icyo urimo wizera muri aka kanya nagira ngo agakiza kawe ugakomereho nuhura n'imiyaga n'imiraba n'ibibazo n'ingorane bitandukanye by'iyi si ntuzatume bikora ku gakiza kawe ntuzatume bigutandukanya n'Imana nuhura n'ibyiza ugasubizwa ugatunga ibyo twita imigisha ukanezerwa ukaryoherwa n'ubuzima nabwo ntibizatume utandukana na Kristo ntagira ikintu kimwe gituma wibagirwa umumaro w'agakiza kuko ni umumaro ntagereranywa bidufitiye umumaro muri ubu buzima bidufitiye n'umumaro mu bugingo bwite teka Imana rero iguha umugisha ubizirikana kandi ubikangurira abandi benshi nifuza ko tuganira ku gusenga no kwiyiriza niyo magambo Imana ishyize ku mutima wanjye muri iyi minsi kugira ngo twongere dukangurane twongere dutyazanye turebe uko duhagaze muri rugendo kuko nicyo kintu cyo nyiri kiduha imbaraga zo kubasha iby'iyi si reka dusome ijambo ry'Imana tubona mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko igice cya 2 murongo 18 tugeze kuri 20 haravuga ngo icyo gihe abigishwa ba Yohana n'abafarisayo biyirizaga ubusa nuko baraza baramubaza bati baje kubaza Yesu niki gituma abigishwa ba Yohana n'abigishwa b'abafarisayo biyiriza ubusa nyamara abigishwa bawe ntibiyirize ubusa Yesu arabasubiza ati mbese abasangwa bakwiyiriza ubusa bakiri kumwe n'umukwe bakiri kumwe nawe ntibakwiyiriza ubusa ariko iminsi izaza ubwo umukwe azabavanwamo nibwo bazahera ko babone kwiyiriza ubusa Yesu ahangayigereranyaga n'umukwe ndetse natwe turi abageni cyangwa se turabanga bayise abasangwa arimo arabasubiza ngo igihe kizaza ubwo bazakenera kwiyiriza kuko umukwe azaba atakibarimo twese turabizi ko Kristo igihe kimwe azagaruka gutwara itorero ariko uyu munsi ntabwo turi kumwe nawe yadusigiye umwuka wera turi mu gihe rero dukeneye kwiyiriza no gusenga kugira ngo tubibashe ahangaha yari yababwiye ngo ntacyo bitwaye igihe kizagera baziyiriza iki gihe duhagazemo rero dukeneye kwiyiriza no gusenga kugira ngo tubibashe kubera iki tubikeneye nuko ari igihe kigoye ni igihe kitoroheye ubuzima bwa Gikristo ni igihe kitoroheye ubuzima bwo gukiranuka uretse ko ntekereza ko kuri iyi si nta n'igihe kigeze kibaho byoroheye umuntu gukiranuka ni ukuvuga ngo ubuzima duhura nabwo ingorane duhura nabyo byose biba byifuza kudusunikira mu gukiranirwa byose biba byifuza kudusunikira mu buzima bw'ibyaha kuko rero turi mu bihe bigoye bitoroheye umuntu kubasha gukiranuka bimworoheye niyo mpamvu ukeneye gusenga no kwiyiriza kugira ngo ubashe kubibasha twakwibaza ibibazo nka bitatu byoroheje ese umuntu wese yabibasha ese umuntu wese yabasha gusenga no kwiyiriza yego umuntu wese yabibasha ikindi kibazo cya kabiri twakwibaza no kwibaza ngo ese biroroshye gusenga no kwiyiriza nagusubiza ko bitoroshye namba
ntago byoroshye ariko kandi birashoboka ikindi kibazo nakwibaza kiravuga ngo ese birakenewe nagusubiza ngo cyane kandi cyane nuguvuga ngo nubwo bitoroshye ariko kandi birakenewe kandi ni ngombwa kandi iyo umuntu abyitoje arabikora bigakunda gusenga rero no kwiyiriza ubusa ntago ari ibyo uyu mubiri niyo mpamvu uyu mubiri utaryoherwa nabyo niyo mpamvu uyu mubiri utabikunda umubiri wose ukenera kurya ukenera kurangara ukenera ibibunezeza mu bibunezeza harimo ibyo kurya harimo ibirangaza yewe harimo n'ibyaha binezeza uyu mubiri rero gusenga no kwiyiriza cyangwa se kugira ibindi bintu twigomwa biryohera uyu mubiri nta na rimwe bizahinduka ikintu kitworoheye ni urugamba no guhatana no gukoresha imbaraga no kwitwararika no kubishakisha ingufu kugira ngo tubashe kubibasha umuntu wese yabibasha ariko kandi ntabwo byoroshye ariko kandi birakenewe rero ikintu gikenewe niyo kitoroshye umuntu yemeza kugikora nubwo kitaba kimuryoheye kiryoheye umubiri we ariko uko gikenewe kugira ngo ahabwe imbaraga zamushoboza kurangiza uru rugendo amahoro ni ngombwa ngo umuntu abikore imana yacu itugirire neza kwiyiriza rero no gusenga iyo umuntu atabiheruka iyo umuntu atabimenyereje umubiri we ntago bishobora kumworohera bimeze nkuko uyu mubiri wacu usanzwe ntago nabyo ko igitondo kimwe ntaheruka kukoresha siporo urugero yo kwirukanka ngo nifate nirukanke ibirometero n'ibirometero binkundire ntago binkundira kubera ko uyu mubiri utabimenyereje nzahagira nzumva umwuka ushira nzumva mbabara mu ngingo n'ahantu hose kubera ko umubiri wanjye utamenyereye iyo siporo yo kwirukanka n'umwuka wacu niko bimeze nkuko narivuze ngo gusenga no kwiyiriza ntago byagenewe uyu mubiri ariko byagenewe umwuka wacu n'umuntu wacu wamwe imbere nkuko uwo utakora siporo ngo uhite ubibasha ako kanya utarabitojwe niko n'umwuka wacu niko utabibasha ntabwo nabyo ko igitondo kimwe ngo ninjire mu bihe byo gusenga no kwiyiriza by'ibihe birebire ntarigeze mbyitoza uko amara igihe ntabikora niko mbitakaza burundu ariko kuko bikenewe kandi kuko bishoboka ni byiza ko natangira urwo rugendo rwo kwitoza nuvuga ngo umuntu wirukanka asiganwa uyu munsi asiganwaho gatoya ejo akongeraho izindi metero ejo akongeraho ikindi kilometero umubiri ukageraho igihe ukabimenyera niko no gusenga no kwiyiriza bimera nuvuga ngo niyemeza gutangira iyo niyemeje gutangira nahera ku munsi umwe wo gusenga no kwiyiriza nahera ku isaha imwe yo kubana n'Imana igihe ntajya nanayimara nahera ku minota runaka igihe ntari nabasha gukora iyo minota ariko ni ngombwa ko ntangira iyo ntangiye simbihagarike sindekeraho igihe kiragera nkagenda mbibasha niba ntashobora kwiyiriza umunsi nkabibasha nkageza amasaha nimugoroba ejo nkongeraho kabiri ejo nkongeraho gatatu gutyo gutyo ni umwitozo rero dukeneye gukora kubera ibihe duhagazemo nanone uwo muntu witoza muri iyo siporo cyangwa se muri iyo mirimo ngororangingo iyo arekeye aho kubikora akongera akamara igihe atabikora bwa bushobozi yari yarakiriye arongera akabutakaza navuga rero ngo nta reserve y'amasengesho yibika mu mibiri wacu ngo mvuge ngo umwaka ushize narasenze umwaka ushize nakoraga iminsi irindwi yo kwiyiriza nakoraga 21 none reka ntihe pose y'imyaka ibiri igihe nzagaruka kongera kubisubiramo n'ubundi nzongera kumera nk'umuntu urimo utangira kuko nta reserve y'amasengesho yibika mu mibiri yacu ngo ikomeze idushoboze imana yacu itugirire neza icyo nakubwira rero nakubwira ngo birashoboka niwiyemeza gutangira ntago biri bugukundire ku ntangiriro ngo uhite ushobora ibyo bamaze iminsi babikora bari bushobore ariko nudatangira nta n'ubwo uzigera unabibasha imana yacu itugirire neza kugira ngo rero mbashe gusenga mbashe gutsinda irari ry'uyu mubiri mu buryo buhoraho ni ukumenya ngo ni urugamba kandi ni ukumenya ngo ndiyemeza gutangira ntabwo nibuhita ngira imbaraga no kubasha gutsinda irari ryose ry'umubiri ry'ako kanya ntigeze byibuza nanatangira imana yacu itugirire neza ijambo ry'imana ari ku rwa mbere Pawulo yandikiye Abatesalonike igice cya 5:17 haravuga ngo musenge ubudasiba iyo bibiri ivuze gusenga ubudasiba ntabwo ari ukuvuga ko ari uguhora nshyize amavi hasi ntabwo ari ukuvuga ko ari uguhora nifungiranye ahantu usenga ahubwo ni ukwibuka presence y'imana cyangwa kubaho kw'imana kuri bugufi bwanjye no kwibuka ko nkeneye kuyishinjikirizaho aya ni amasengesho magufi yadukora buri mwanya mana undinde muri uru rugendo ubwo ninjiye mu modoka cyangwa se ndimo ndagenda mana ubane nanjye muri iki kintu ninjiyemo mana ushoboza aka kazi mana ubane nanjye mu byo ngiye kuganira n'aba bantu ni ukuvuga ngo icyo ngicyo nacyo gituma umwuka wacu uhora uri maso tukibuka ko imana iri kumwe natwe kandi ko dukeneye imbaraga zayo bigatuma nyishingikirizaho buri kanya uko niko gusenga ubudasiba uretse ko bishobokera abagize nanone bya bihe byo kwitandukanya no kuba ku ruhande bari kumwe n'imana nibo bashobora no kwinjizwa muri iri sengesho ryo kuvuga ngo dusenge ubudasiba iyo tudafite ibihe byo kubana n'imana ku giti cyacu no kubana n'imana umwanya uko kwibuka ko imana iri bugufi bwanjye uko kwibuka ko nyikeneye biragenda bigasibanganya umuntu akabaho yigenga yishoboza byose atibuka guhamagara imana muri buri kantu ariko iyo yagize ubusabane bwiza n'imana yibuka no guhamagara n'imana muri buri kantu yibuka ko imana iri aho ngaho yibuka kandi ko akeneye kuyishinjikirizaho imana yacu tugirire neza icyo nje rero kukubwira uyu munsi ni ukugira ngo uhaguruke usenge kandi usenge cyane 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 wowe utabiheruka cyane cyane wowe izo nzira zo gusenga wumva zasibitse mu mutima wawe cyane cyane
wabitekereza ukumva ko bikeneye ariko ukaba utagitera intambwe iyo kubikora urabikeneye cyane kuko intwaro Satani akoresha kugira ngo akubashe mu buryo bwa burundu ni ukukubuza gusenga Satani arabizi ko gusenga gukora arabizi ko gusenga kukurinda kugaguha imbaraga zo kutagwa mu byaha arabizi ko gusenga kuguhesha gusozwa kw'amasezerano Imana igufitiye arabizi ko gusenga kuguha gutsinda iby'isi ikintu cya mbere Satani akoresha kugira ngo abashe umuntu amwigarurire amufungiranye ni ukumubuza gusenga nakubwira rero ngo wowe udaheruka gusenga ahubwo urabikeneye cyane ni wowe unzanye ni wowe Imana intumyeho kugira ngo nongere nkubwire ngo urabikeneye kugira ngo ubashe gutsinda muri ubu buzima Imana yacu itugire neza ndimo navuga gusenga kugeretseho kwiyiriza kutari uko idini kutari uko umuhango niba abakorera Satani babikora biyiriza kugira ngo bagere ku migambi yabo nta mpamvu wowe nanjye dukwiriye kuba mu bitotsi hari inkuru nabonye mu gitabo cy'abami cyambere gice cya 21 murongo wa 9 kugeza ku murongo wa 13 ni inkuru numvise inzanyemo nk'uburakari kubona abantu bajya gukora imirimo ya Satani bafata umwanya wo kwiyiriza ariko twebwe abana b'Imana dukeneye ko Imana isohoza amasezerano yayo ku buzima bwacu dukeneye kugira imbaraga hejuru y'iby'isi ntitwumve ko ari ibyangombwa reka dusome muri iki gitabo cyambere cy'abami gice cya 21 murongo wa 9 tugeze kuri 13 haravuga ngo yandika muri izo nzandiko ngo nimutegeke abantu biyirize ubusa maze mushyire Naboti imbere yabo izi nzandiko zari zirimo kwandikwa n'umugore witwa Yezebeli n'umugore w'umwami witwa Ahabu yari umugore mubi cyane Ahabu yari yasabye uwitwa Naboti uruzabibu rwe kuko rwari hafi y'urugo rwe hanyuma Naboti aravuga ngo ntago naguha uruzabibu rw'abasekuruza banjye ararumwima mu yandi magambo hanyuma atashye umugore aramubwira ati kuki wababaye umwami amubwira uko byagenze aramubwira ati se nturi umwami w'iki gihugu cyose njyewe ndaza kuruguhesha ibi rero nibyo agiye gukora ku murongo wa 9 aravuga ngo yandika muri izo zandiko ngo nimutegeka abantu biyirize ubusa maze mushyire Naboti imbere yabo aba bantu harimo ategeka kwiyiriza ubusa ntago bagiye gukora ibikorwa byiza maze mushyire Naboti imbere yabo imbere ye muhashyire abagabo babiri b'ibigoryi bamushinje bati watutse Imana n'umwami nuko muhere ko mumujyane mujye kumutera amabuye mu mwice impamvu babise abagabo b'ibigoryi n'abagabo bari bwemere kugoreka amagambo kuvuga ibitari by'ukuri kuvuga ibyo batabonye niyo mpamvu nawe yabise ngo mushaka abagabo b'ibigoryi umuntu yabasha kugura yabasha kubwira ngo babeshye bakemera ngo nuko muhere ko mumujyane mujye kumutera amabuye mu mwice murongo wa 11 ngo nuko abatware bo mu murwa n'abimfura b'abanyarurembo babigenza uko Yezebeli yabatumyeho nuko yandika muri izo nzandiko yaboherereje bategeka abantu kwiyiriza ubusa bashyira Naboti imbere yabo maze abagabo babiri b'ibigoryi barinjira bamwicara imbere abo bagabo b'ibigoryi bashinja Naboti bati bashinja Naboti bari imbere y'abantu bati Naboti yatutse Imana n'umwami uwo mwanya baramusumira bamuvana mu murwa bamutera amabuye arapfa ni ukuvuga ngo uyu Yezebeli yarazi imbaraga zirimo kwiyiriza kandi agiye gukoresha ibintu bibi ntago byari ibintu byo kubaha Imana ntago byari ibintu by'ibikorwa byiza ariko yategetse abantu bagiye gushinja uyu Naboti n'abantu bari we bahagaze imbere kugira ngo babyemere n'abahitegeko ryo gusingira Naboti no kumutera amabuye bahite barishyira mu bikorwa vuba tekereza niba abakozi ba Satani bafata umwanya wo kwiyiriza navuze yanditse muri Bibiliya sinavuga wenda amakuru dukura mu bantu experiences z'abantu bakorera Satani mu buryo butandukanye mu buhamya umuntu aba yaragiye kumva ariko navuze ibyo Bibiliya yanditse kugira ngo wumve ko ari ukuri ni ukuvuga ngo Satani we n'abakozi be barakoresha umwete wose ushoboka barashaka imbaraga mu buryo bushoboka kugira ngo bakunanize kugira ngo bakubuze guhagarara uko Imana ibishaka niba rero bafata umwanya wo kwiyiriza kubwo impamvu mbi wowe none umwana w'Imana ni gute wakumva ibyo bintu bitakureba ni gute wakumva gusenga no kwiyiriza atari ibyawe ndimo navugana n'abantu bakijijwe ndimo navugana n'abantu bashaka Imana ndimo ndavugana n'abantu bashaka kugera ku by'Imana yabavuzeho ntago aya magambo yo kwiriza wenda no gusenga byakureba utaratangira n'urugendo Imana yacu itugirire neza rero niba abakozi ba Satani bafata umwanya wo kwiriza no gusha kugira ngo ibyo basabye bishyirwe mu bikorwa tekereza uyu mugore yasabye abantu ngo nibiyirize kugira ngo imigambi mibi afitiye Naboti ize gushyirwa mu bikorwa kandi koko yabigezweho Naboti yaje kwica rero nakwibaza njyewe nawe ngo ni bande bakwiriye gusenga no kwiyiriza cyangwa se ni ryari dukwiriye gusenga no kwiyiriza ubundi bikwiriye kubaho buri gihe tukabihagarika tugira ngo dusane umubiri wacu kuko umubiri wacu nawo turawukeneye ntitugomba kwemera ko urwara ucika intege uremba ukananirwa kugenda no gukora inshingano ariko ubundi twagombye gustopa cyangwa se guhagarika ariko dukeneye kongera gusana uyu mubiri reka twibaze rero ngo ni ryari dukwiriye kwiriza no gusenga turavugaho ibintu bikeya wenda nawe ibindi uraza kubyiyongereraho cyangwa ukurikije ubuzima bwawe uhagazemo uyu munsi
ikintu cy'ambere gikwiye kudusunikira kwiyiriza ni igihe ubuzima bw'ibyaha bwatwinjiriye ni igihe burimo budukomangira ni igihe wari watangiye urugendo rw'agakiza ariko wagera hagati ugasanga ibyo wari wararetse ibyo watinyaga uyu munsi urimo urabyemera ko byinjira mu buzima bwawe iyo ngiyo ni alerte cyangwa se ni nk'ikirango ni inzogera irimo ivuzwa mu matwi yawe mu buzima bwawe kuko ukwiriye gutereka ibindi hasi ukinjira mu mwanya wo gusenga no kwiyiriza kugira ngo ibyo byaha bitagufata mpiri mu buryo bwa burundu iyo dusomye ubuhanuzi bwa Yona igice cya gatatu kuva ku murongo wa kane kugeza ku murongo wa cumi haravuga ngo Yona atangira kujya mu mudugudu agenda urugendo rw'umunsi umwe ararangurura ati hasigaye iminsi 40 Ninive hakarimbuka maze abi Ninive bemera Imana bamamaza itegeko ryo kwiyiriza ubusa bose bakambara ibigunira uhereye ku mukuru ukageza ku woroheje hanyuma y'abandi ijambo rigera ku mwami w'i Ninive arahaguruka ku ntebe y'ubwami yiyambura umwambaro we yambara ibigunira yicara mu ivu ategekana itegeko n'abatware be b'intebe baryamamaza Ninive bati umuntu wese ye kugira icyo asogongeraho kandi amatungo n'amashyo n'imikumbi bye kurisha kandi bye kunywa amazi n'uvuga ngo batangiza itegeko ryo kwiyiriza no kunyamaswa no ku matungo yabo umurongo wa munani ngo ahubwo abantu n'amatungo byose byambara ibigunira abantu batakambira Imana bakomeje kandi bahindukire batakambira Imana bakomeje batikinisha batabyoroheje kandi bahindukire umuntu wese areke inzira ye mbi bareke n'urugomo bagira nta wubizi aharaho Imana yahindukira ikigarura ikareka uburakari bw'inkazi yari ifite ntiturimbuke Imana ibonye imirimo yabo uko bahindukiye bakareka inzira yabo mbi irigarura ireka ibyago yari bageneye ntiyabibateza ni ukuvuga ngo igihe wumva urimo ugira intege nkeya ibyo wari wararetse birimo bigaruka mu buzima bwawe ni igihe cyo guhindukira nk'uko aba bantu babigenje cyo guhindukira ukomeje ugahindukira ukareka inzira yawe mbi ukiyemeza gushaka Imana kugira ngo iguhe imbaraga zo gutsinda ibyo byaha byari bitangiye gukomanga mu buzima bwawe ni igihe cyo gutakambira Imana usaba Imana imbabazi kandi usaba Imana imbaraga zo kubitsinda ni ukuvuga ngo igihe cyose ubonye hari icyaha cyakubashije hari icyaha kirimo gikomanga umutima wawe hari icyaha kirimo kicara mu bitekerezo byawe kandi ugatangira kumva wakibeshamo wacyakamudetinga mu yandi magambo wakemera kikahicara nicyo gihe cyo gushaka Imana mu gusenga no kwiyiriza kugira ngo ubashe kubitsinda aba bantu rero bariyirije koko basaba Imana imbabazi kandi Imana yumva gusenga kwabo kuko bahindukiye bakomeje bahindukira by'ukuri bava mu ngeso zabo mbi basaba Imana imbabazi niko ko Imana irababarira ngo yibuza inabi yari igiye kubagenera kubera iki kintu cy'icyaha kukirinda bikeneye gusenga no kwiyiriza nuko Satani arabizi neza ko iyo winjiye mu cyaha uba wivana munsi y'uburinzi bw'Imana wivana munsi ya protection y'Imana wivana munsi yo gusozwa kw'amasezerano Imana yari igufitiye ni inzira yoroheye Satani adakoze ibindi bintu ko wowe utandukanywa n'Imana iyo wagiye munsi y'ubuzima bw'icyaha icyaha rero gihamagara ibyago n'amakuba mu buzima bwacu byoroheye rero Satani icyo gihe kudusohozaho ibyo ashaka mwibuke ko yazanywe no kwiba no kwica no kurimbura ni ukuvuga ngo niwe mugambi we azawuhorana kugeza igihe azamburirwa ububasha bwo gukora rero kuba icyaha cyinjiye mu buzima bwawe icya mbere bigukura munsi y'uburinzi bw'Imana ikindi bihamagara ibyago n'amakuba mu buzima bwawe iyo turebye mu gitabo cy'imigani ibice bitatu umurongo wa 33 haravuga ngo umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha ariko ubuturo bw'umukiranutsi abuha umugisha umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha ariko ubuturo bw'umukiranutsi abuha umugisha ni ukuvuga ngo iyo winjiye mu buzima bw'ibyaha urimo uhamagara umuvumo ukomeye ku buzima bwawe utazakurwaho n'ikindi kintu uri bukurweho gusa no kwihana no guhindukira Imana yacu itugirire neza nanone muri iki gitabo cy'imigani igice cya 15 umurongo wa 8 kugeza ku wa 9 haravuga ngo igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka ariko gusenga k'umukiranutsi kuramunezeza inzira y'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka ariko akunda ukurikira gukiranuka gusenga k'umuntu kutarimo gukiranuka ntabwo kumvikana mu matwi y'Imana niyo mpamvu bavuze ngo igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka iyo urugendo rwo gutangira gusenga no kwiyiriza rukwiriye guhera mu kwihana no guhindukira umuntu amaramaje umuntu atabikinisha rero nagira ngo nongere nkwinginge wowe wumva wacogoye utagifite imbaraga zo kuzamura isengesho utagifite imbaraga zo kwiyiriza mu gatima kawe harabivuga wumva ubishaka wumva ushaka gusenga no kwiyiriza ariko ntubibasha ni wowe ukeneye kubitangira
kugira uyu munsi kuko uri murishyira munsi y'akaga gakomeye aho urinzi bw'Imana butazaba ku buzima bwawe. Satani yari maragushuka kugira ngo ibyago n'umuvumo biva ku Uwiteka bigume ku buzima bwawe. Iyi ni Nineve Imana yari imaze kwivugaho ibintu bikomeye. Iyo batihana ngo bahindukire ni koko bari kurimbuka. Uko niko natwe ubuzima bwacu bujya mu kaga bukava munsi ya protection y'Imana iyi cyakinjiye mu buzima bwacu. Nagira ngo rongere nkwinginge wowe watangira urugendo rwa Gikristo, watangira urugendo rw'agakiza kugira ngo ugaruke kuri ibi bintu. Nubwo bisa nk'ibishaje nuko bisa nk'ibyakera ariko nagira ngo rongere nkwinginge uyu mwanya ukiri mu nyumva wihe ingamba zo gusenga no kuyiriza. Ntacyo uzaba gusiba ibyo kurya umunsi umwe cyangwa ibiri cyangwa itatu ntacyo bizagutwara. Ntabwo uzapfa ahubwo uzakuramo imbaraga zibasha gutsinda ibyaha n'iby'isi. Indi mpamvu ituma tugomba kwiriza no gusenga ni igihe dutewe n'ingabo nyinshi. Nagira ngo nkwinginge ntubeho nk'umuntu udafite ibibazo kandi ubifite. Hari igihe Satani aduhuma amaso cyangwa se akaturangazaho gakeya tukabaho nk'abadafite ibibazo kandi tubifite. Indi mpamvu rero ikomeye ikwiye kutwinjiza mu bihe byo gusenga no kwiyiriza ni igihe dutewe n'ingabo nyinshi z'umwanzi Satani. Ni igihe Satani arimo yifuza kutunaniza. Ntabwo ukwiriye kubyihorera no kubaho nk'aho nta kibazo gihari kandi ikibazo gihari. Iyo turebye mu ngoma za kabiri ibice 20 murongo wa kabiri kugeza ku wa kane, reka tuwasome. Ingoma za kabiri ibice 20 murongo wa kabiri tugeze ku wa kane aravuga ngo maze haza abantu babwira Yehoshafati bati haje ingabo nyinshi ziguteye ziturutse Isiriya hakurya y'inyanja kandi dore bageze ihasasoni Tamari ariho Engedi. Yehoshafati aratinya yihata gushaka Uwiteka ategeka Abayuda bose kwiyiriza ubusa. Abayuda bose baraterana ngo basabe Uwiteka kubatabara baturuka mu midugudu y'i Buyuda yose bazanywe no gushaka Uwiteka. Ni ukuvuga ngo uyu mwami yumvise amakuru y'uko ibitero bikomeye bigabwe ku buzima bwe, ku buzima bw'igihugu cye n'abaturage be. Yego agira ubwoba ariko kurikiza ikindi kintu cyiza yihata gushaka Uwiteka kwiyiriza no gusenga. Ategeka abanyagihugu bose kwiyiriza no gusenga. Nuza gukomeza gusoma inkuru hepfo uraza kubona ko Imana yabatabaye, uraza kubona ko Imana yabagiriye neza. Narimvuze rero ngo indi mpamvu ya kabiri ikwiriye gutuma twinjira mu gusenga no kwiyiriza ni igihe tugoswe n'ingabo nyinshi, ni igihe tugoswe n'ibibazo byinshi. Niba uri umwana w'Imana watangiye urugendo ukabona ibibazo birimo bikomanga mu buzima bwawe, ibibazo by'indwara, ibibazo by'ubukene, ibibazo ku kazi, ibibazo muri business zawe, ingorane zitandukanye, agakiza kagenda kazima mu bawe, ibyo ibyo ntukwiriye kubyihorera. Nicyo gihe cyo guhaguruka no gusenga kuko ugoswe n'ingabo nyinshi kandi zishaka kukubasha. Ikibazo rero kijya kibaho nuko abantu bagarukira ku intambwe ya mbere Yehoshafati yakoze bakagira ubwoba ariko bakagarukiriza ahangaha. Nyuma y'ubwoba bw'ibyo urema birimo bikugariza, birimo bigusanga bitandukanye n'iby'Imana ikuvugaho, ukwiye gukurikizaho gusenga no kwiyiriza. Iyo umuntu asenze akiyiriza agashaka Imana, Imana iramurwanirira kandi bigakemuka. Ikindi nakubwira wirekeraho gusenga bitarakemuka, watangiye urugendo ko uri gusenga no kwiyiriza. Icyo wakora igihe umubiri unaniwe ni ugushyiramo pause yo gusana umubiri nk'uko nari nabivuze. Shyiramo pause yo gusana umubiri, umubiri wawe wiwica kuko ntuza gushoboza kuba hano ku isi, ntabwo waba ku isi uri umwuka, ukeneye umubiri muzima. Ariko n'ibibazo bitarakemuka, niba ingorane zitari zagabanuka, fata agapoze gusa ko guhembura umubiri wawe ariko ukomeze usenge kugeza igihe ibibazo byawe bizahinduka, kugeza igihe uzabibona n'amaso yawe bihindutse. Iyo turebye mu buhanuzi bwa Yesaya 62 kuva kuri 6 kugeza kuri 7 haravuga ngo yewe Yerusalemu ishyize abarinzi ku nkike zawe ntibazaceceka ku manywa na ninjoro. Yemwe abibutse Uwiteka ntimugatuze kandi ntimukamuhemere kugeza ubwo azakomeza Yerusalemu akahahindura ishimwe mu isi. Nakwinginga rero kugira ngo nturekereho gusenga ibyo ngibyo byari ingorane n'ibibazo bitarahindukamo amashimwe. Wihe pause gatoya kugira ngo umubiri wawe ukomere ariko wongere uhamagara Imana kugeza igihe byari ibibazo bihindukiyemo amashimwe. Imana yacu itugirire neza. Ikindi gihe dukeneye gusenga no kwiyiriza tudakina ni igihe dukeneye kuyoboza Imana inzira. Niba turi imbere ya decision ikomeye irebana n'ubuzima bwacu, urenda gufata icyerekezo gishyashya cy'ubuzima, urenda kugira ibyo wiyemeza, yaba gushaka, yaba kugira gute, yaba aho uganisha imirimo yawe, yaba akazi uri bukurikireho, yaba niba uri bugasezera cyangwa uri bugufata agashyashya, yaba niba uri butangire umurimo w'Imana runaka cyangwa uri bugire ibyo uhindura. Ni ukuvuga ngo ibyemezo byose bikomeye bifashe ku buzima bwacu, dukwiriye kubanza kwifata umwanya wo gusenga no kwiyiriza. Ni byiza gukoresha ubwenge, ni byiza kuvuga amagambo yo kwizera, ibyo byose ni byiza ariko nasanze iyo bidaherekejwe n'amasengesho ya nyayo bihinduka impfabusa cyangwa tugera imbere tugahura n'ibibazo wenda tutari guhura nabyo kuko Imana yari kutuyobora inzira ikwiriye. Imana yacu itugirire neza. Iyo dusomye mu gitabo cya Ezira igice cya 8 umurongo 21 tugeze kuri 23
twongere dusimbuke tujye kuri 31:21 aravuga ngo maze ntegekera kwiyiriza ubusa aho ngaho kuri uwo mugezi ahava kugira ngo twicishe bugufi imbere y'Imana yacu ngo tuyiyoboze inzira idutunganiye twebwe n'abana bacu bato n'ibintu byacu byose 22 kuko nagize isoni zo gusaba umwami umutwe w'ingabo z'abasirikare niza bagendera ku mafarashi ngo badutabare kubabisha bacu bari mu nzira kuko twari twavuganye n'umwami tuti amaboko y'Imana yacu ari kubayishaka bose ngo bagirire neza ariko imbaraga zayo n'uburakari bwayo birwanye abayireka bose nuvuga ngo bari bageze ahantu bikomeye Ezira yemeza guhagurutsa abantu bose kugira ngo bace bugufi kandi basenge Imana bayiyoboze inzira ku 22 yavuze ibintu byiza aravuga ngo yatinye gusaba umwami ingabo zo kubarinda kandi yababwiye ko afite Imana ikomeye cyari gero cyo gusenga kugira ngo iyo Imana ikomeye nyine yigaragaze mu buzima bwabo ngo nuko biyiriza ubusa basaba Imana dusaba Imana yacu tuyinginga yemera kutwumvira ijambo yavuze ngo twinginga Imana natwe rirareba wisengaho gatoya ngo uvuge ngo ntabwo Imana yacu bijeri kamzihorere hari bidusaba kwinginga kobera ko dukora munsi y'ubutware bw'umwijima hano ku isi hatwawe n'undi mutware ni uyoboye systeme zitandukanye za hano ku isi ashinzwe kukunaniza nusengaho gatoya wakubita bikankarekeraho ntaguzigera usingira ubutsinzi n'amasezerano yawe ariko harimo no kwinginga no gutitiriza kugeza igihe by'Imana ikuvugaho kugeza igihe ibyishaka ku Imana ubasha kubisingira bikaba ibyawe ku 31 aravuga ngo bukeye ku munsi wa 12 w'ukwezi kwa mbere duhaguruka ku mugezi ahava tujya i Yerusalemu ukuboko kw'Imana yacu kuba kuri twe idukiza amaboko y'ababisha n'abaducira ibico mu nzira nuvuga ngo kwa gusenga bayoboza Imana inzira byatumye ukuboko kw'Imana kuba kuri bo Imana irabarinda ngo babaciriye ibico nuvuga ngo babateze imitego mu nzira irababakiza ibigizayo kubwo gusenga nakubwira rero imbere ya decision ikomeye uhaguruke ushake Imana inyuma y'amagambo yo kwizera tujya tuvuga ngo Imana izadukorera ibi tugenza na gutya nasanze iyo tutabikurikijeho amasengesho yo gushaka Imana dutitiriza ya magambo aguma mu kirere ntacyo agezeho iyo turebye inkuru iba mu hahandi Eliya yabwiye mu bami bakabiri ikatuharebe mu bami ba mbere igitabo cya mbere cy'abami ibice 18 iyo turebye igihe Eliya igihe imvura yari yarahagaze Eliya asenga yatumye ku mwami aramubwira ngo imvura igiye kugwa imvura y'impangukano igiye kumanuka igiye kugwa kandi nyinshi ariko amaze kuvuga aya magambo arimo kwizera nkawe natwe tujya tuvuga tuvuga ngo Imana izadukorera ibi nibi bizagenda gutya na gutya murabiza amagambo yo kwizera dukunda kuvuga nk'abana b'Imana cyangwa se nk'abarokore ari ya magambo yo kwizera amaze kuransa iriya mishingo washyize hanze bira bikorwa wavuze ngo bizagenda gutya na gutya Imana izatwubakira Imana izadukorera ibi nibi bikwiriye guherekezwa n'amasengesho ya nyayo kwinginga Imana mu gusenga no kwiyiriza kuko tubona umukozi w'Imana ahangaha amaze kuvuga amaze gutumaho ngo babwire ahabuka imvura y'impangukano igiye kugwa yaragiye ashyira amavi hasi arasenga ashyira umutwe mu maguru yinginga Imana ntituzi ngo byafashe umwanya unganute ariko tubona ko yamaze umwanya asenga nagira ngo nkubwire amagambo yo kwizera uvuga ni byiza ko kanwa kawe gahora kavuga ibintu biri positive kavuga amagambo arema ariko biherekereshe kwinginga Imana mu gusenga no kwiyiriza nibwo ibyo wavuze bizasohozwa niba Eliya yaramaze kuvuga kandi mwibuka kwemerera yaravuze ngo imvura izahagarara igahagarara koko hageze ko imvura igwa nanone aravuga ngo imvura igiye kugwa ariko ajya gusenga kuki yagiye gusenga kandi yari kuvuga bigakunda gusa nuko buri kintu cyose kugira ngo cyambare umubiri kimaterialize kive mu isi mwuka kugira ngo gikoreke bikeneye gusenga no kwiyiriza rero amagambo nari mfite kukubwira yarayo ngayo nakubwira ngo twese biratureba nuko nigeze kuvuga ngo nta reserve y'amasengesho iba ahantu mu mubiri ngo tuyibikemo dukeneye gusenga ubudasiba cyane cyane tugashaka Imana mu kwiriza no gusenga tudakora amasengesho y'idini tutiyiriza kugira ngo abantu baturebe nuza gusema muri yasangira ngo igice cya 58 kumanuka haravuga kwiriza ubusa Imana ishima tubohora ingoyi z'abantu twe kugira abantu tubika mu mitima yacu twe kugira abo twanga twe kugira inabi tugaragaza tubanze ubwenge nyine dutangire twihana dusaba Imana imbabazi hanyuma dutitiza dusenga n'Imana ku bindi bintu bitandukanye dukeneye ku Imana yadukorera ariko cyane cyane kugira ngo ubashe urugendo rw'agakiza utaguye utabivuyemo udacogoye Satani atakuyobeje inzira gatoya kuko hari igihe umuntu ayoba inzira akabazi ko agikomeje mu rugendo rw'agakiza ariko imirimo ya Satani ikuzura muri we ibyo Satani ashaka akabikoreramo imbere muri we ariko inyuma hanze agasa nk'ukomeje urugendo rw'agakiza kugira ngo rero Satani atakubasha nuko uhaguruka ugasenga Imana mu kwiyiriza no gusenga umwami Yesu abahe umugisha reka dusenge Imana reka dusenge Imana kugira ngo Imana iduhe imbaraga ndategeza ko ubikeneye ariko umuti nta kindi ni ukubitangira niba udaheruka gusenga ni 15:15 ugenda uhere kuri 15 wongere ugire 30 wongere ugire isaha
ariko ntubeho udasenga niba udaheruka kwiyiriza tangira ndetse no ku munsi w'ejo ufata ibyo byo kwiyiriza wiyime ibyo kurya nta kintu uzaba usenge imana utsinde imana iretse kunyisha ku cyaha kinda utsinde inda yo kugutegeka kugira ngo ubashe gutsinda nirari ryo y'umubiri kugira ngo ubashe kuburizamo imigambi ya satani twabonye abakozi ba satani basenga twabibonye ho Yezebeli yahamagariye abantu gusenga kandi ari abakozi ba satani bagiye gusohoza ibyo satani ashaka noneho umwana w'imana ukeneye ko imigambi y'imana yasozwa ku buzima bwawe fatanya nanjye reka dushake imana imana iraza kutwereka no kutugirira neza reka dusengane kugira ngo umwami imana aguhe imbaraga umuka wera agushoboze umwami Yesu akugirire neza Data mu izina rya Yesu turagushimira ineza yawe n'ubuntu bwawe turagushimira ko dukunda turagushimira ko warudukangura turagushimira ko twitayeho kandi wifuza ko imigambi yawe yasozwa ku buzima bwacu uyu mwanya nanone wongeye kudutumaho dukeneye gusenga no kwiyiriza kugira ngo tubashe gutunga imbaraga zawe kugira ngo tubashe gutsinda icyaha n'irari ryose ry'uyu mubiri kugira ngo tubashe gusingira amasezerano yacu kugira ngo ibyo twizeye tumaze iminsi twizeye bibashe gusohozwa ndasenze muri aka kanya kugira ngo ahire ijambo ryose rizagera ku bana bawe batandukanye rizamanukane n'imbaraga zo kumushoboza gusenga ndetse no kwiyiriza reka umubiri warucogoye reka umubiri waruzuye intege nkeya imbaraga z'umwuka zigumanukire zisabane n'umwuka we maze ahaguruke mu mbaraga abashe kongera gusenga no kwiyiriza maze mwama habwe imbaraga zo gutsinda icyaha habwe imbaraga zo gutsinda irari habwe imbaraga zo gutsinda ndetse kugira ngo amasezerano yose ahari yanditswe ku buzima bwe abashe kuyahagararamo no kuyabona asohozwa urakoze data wera icyubahiro cyose n'ikigarukire hagurutse ingabo hirya no hino hagurutse abahungu bawe n'abakobwa bawe bamaramaje mu kugushaka bahindukiye rwose bavuye mu bidafite umumaro biyemeje kugushaka mu kwinginga mu gusenga no kwiyiriza no kwikura mu birangaza bitandukanye urakoze mwami w'abami kubidukoreye izina rya nirishyirwe hejuru ni mu izina rya Yesu dusenze amen mwami Yesu abaho umugisha abagire neza reka ukomere utsinde kandi ubibashe umwuka w'Imana arahari kugira ngo agushoboze Yesu abaho umugisha